هللويا. وإذا كان الشيء معنا كل يوم الشيء كوكو تبزي ابتكورا هنشوف بيفجع مينوتا ومنو فتح نغوا بيسوز أريكو تراجع جزا كهينا نغوا كوريشا ويقولون kuko iby'Imana ikora buri wese agiye avuga ibye buri muntu wese aba afite ikiri ku mutima yamukoreye kuko niyo bukeye guhumeka nabwo aba ari igitangaza cy'Imana. Turifuza gutambutsa ishimwe ryacu mu byiciro bigera kuri bitatu. Tugiye gushima Imana umuryango kubw'ibyo yadukoreye. Madamu amaze ubu igitariki dukurikije uko byari bimeze uyu munsi umwaka urenze umunsi umwe. Nubwo buryo rero nifuzaga kuvuga nk'uhagarariye umuryango ariko kuko abantu bagiye batugeraho benshi nifuzaga guhamagara Mama Prince cyangwa se Madamu Thomas akagana iruhande rwanjye nawe araza gusa n'uhagarariye itsinda ry'abantu bagiye badusura badufata mu mugongo. Nidusoza kubabwira uko byari bimeze turaza gutambutsa indirimbo ikubiyemo ishimwe ryacu uyu munsi. Ishimwe ryacu rikubiye muri Zaburi 126 guhera ku murongo wa gatatu. Uwiteka yadukoreye ibikomeye natwe turishima. Niyo nsanganyamatsiko y'ishimwe ryacu. Nk'uko nabibabwiye rero bijya gutangira byatangiye twebwe ubwacu nk'umuryango hari ibintu twatekerejeho kugira ngo dutegure uko umuryango ubaho. Madamu ujyanwe kwa muganga bamukoreye operasiyo ku itariki 18 z'ukwezi kwa 11. Amaze kumukorera operasiyo yagombaga kumara igihe cy'ukwezi akaba asubiye kuba muzima. Igihe cy'ukwezi rero kigeze mu gihe cyo gusubira gukoresha kontorore hadukamo ubundi burwayi budashobora guhita usobanura kuko yatangiye aribwa akaguru uruhande rumwe kuribwa kamwe ati ndarebwa cyane nawe ntihangane hari merekete ndakubwira ntihangane baduhaye randevu ya vendredi tuzagenda babirebe ngo ibyo byose bizaba bigenze neza. Je ndi biranga ndakubwira ati rwose ubu bamerewe nabi hamagara umudogiteri bari bamukoreye operasiyo mubaza uko byaba bimeze rwose arabwira ati bijya bibaho ariko ntibari kuribwa cyane anyoherereza umuti kuri telefoni ninjye muri farumasi andangira iyo farumasi nk'umuhe yorohewe ubwo buribwe ariko ugezeyo ndawuzana nk'umuhaye ahubwo bisa naho muteje uburibwe atangira kuribwa bikomeye cyane ndongera ndamuhamagara arambwira ati mu gitondo umusimbuke muze barebe turagenda akoresha ekografi arabitegereza avuga ati rwose Imana yakoze ibikomeye sinibaza n'ubwo buribwe aho buri kuvata ariko njye akamubwira ati ariko njyewe muganga agende kuribwa rwose ahubwo ati ariko niba uri kuribwa arongera amwandikira undi muti njya kuwugura numva ari ibintu byoroshye
turataha tugeze mu rugo kwa nyuma ninjoro awumweye arushaho kurimba bwacyo ari ku isabato noneho atabasha guterwa akagaburo naramufashe ntangira kumuhumuriza ndamumwica ruhande mbura icyo nkora ndakubye ndamuganiriza ndamuganiriza biranga mu bantu b'abadogiteri ahangaha turabona uyu munsi hari kuri noheli icyo gihe ndabyibuka kubizihiza noheli yarambwiye ati ni noheli ejo nabwo ni dimanshe rendi ni konji ya noheli ubwo muzaza mariki kwaribwa cyane iyo minsi yose nzayigeza arongera anyandikira umuti arambwira ati uyu muti ni ukomeye mu buryo bwose uzamufasha azajya kuhageza nta kibazo uwo muti narawumuzanye kuwumuha bimera nkaho noneho nsa naho mbisembuye birakomera cyane arihangana buracya dimanshe nabwo birakomera nzajya ndamuhamagara uko yaribwaga ariko namagara dogiteri uko amfashe ngahamagara dogiteri dogiteri arambwira ati rwose ntabwo nta kuntu nabigenza ubwo nibwo nihanganaga biba bigeze rindi nijoro ndagumya ndamwihanganisha rindi nijoro asa naho bikomeye cyane kuko nibwo bwa mbere nagize ubwoba kuva nabo nibwo bwa mbere nagize ubwoba rwose nibwo bwa mbere nagize ubwoba pe kuko hari abahungu b'inshuti zacu nabo bicema bari baje kudusura turi kuganira bibaza se uburibwe bimeze bite arambwira ati noneho ndumva ndi kugurumana ihangane ube kutuzimwe naragiye nzana amazi mu kirahure namuhaye amazi ya mbere arayamira aya kabiri amenyo ahita afatana ngo n'amenyo afatanye amazi acana ku mpande mukozeho numva aragagaye nabo twari turi kumwe ntabwo nabavugishije kuko numvishe umutima ugiye nanjye numva birandenze ibintu icyo nkora murakwiye kuko angana nanjye ni uko ngana nahise mutera umuboko babona ndetse ku gipangu gufu kuko ntabuze ikindi kintu umubare wageze ku modoka ndareba kumushyiramo baraza bamfasha kumukingura ariko yagagaye ku buryo no kumushyira mu modoka kwari ukumutambika umwe agafata hirya undi agafata hirya bari bari mu rugo batangira gusenga ubwo narasohotse icyo gihe mu rugo ko twari turi mu gihe cya kuva mu rugo amasaha yo kugenda aba yageze yo yarangiye yo kugenda ihagaze imbere y'igipangu mu muhanda ntonya ndibaza se wambwe ni nk'umusogoye nirikiye muri nyakuri ndaparika nahamaze iminota myinshi mpahagaze ndi kwibaza ahantu ndi kwerekera gukoraho nkabona nacyari kwa kundi buri cyo nkora nuve ku mutwe kuri vora ntangira gusenga bari bari mu gipangu nabo basigaye basenga icyo bakora hari umukecuru tubera mu gipangu ubwo yazaga azenguruka imodoka arimo agenda asenga azenguruka imodoka agenda avuga ati mwana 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 hashize umwanya agiye kumva kumva ngo nabase ni we nongera ku mutwe nanga kwegura umutwe kuri vora numva asa n'uzamuyemo umwuka ndakebuka ndamureba mbona ni we ndamukomanga arandeba ndamuhamagara aranyitaba ndamubaza se turihe kugira ngo numve yuko ubwonko bugarutse buri gukora aha hantu turi urahaza agira gutya azunguza umutwe areba hejuru areba hirya hino arigorora arambwira ati ndabona turi mu modoka ndavuga ndamenya ngo ati imodoka gisubiza mu gipangu nyamujyana mu nzu turasenga buracya ku wa mbere mu gitondo marindi mu gitondo ndavuga ariko umuntu umeze gutya ntabwo namukumana mpamagara Tomasi ndamubwira rero ntabwo ntibuze gutwara imodoka nkurikije ukuntu ameze ngwino dutware ngende mwiyegamije tumujyane kwa muganga kuko birakomeye naje
imodoka turazamuka tujya kwa muganga tugezeyo ubwo uribwe bwari bwakabije arimo noneho asigaye agenda arira nk'umwana umuntu wese tunyuzeho agahagarara akifata impungengeho tunyuzeho akagaragara akifata impungenge uduhagaritse atereka musengere ugize gute umva ibintu birayoberana se yaje ariko baramuhakira tugeze ku ivuriro rimwe bati mu mujyane kuri ibi kuko bamureba uko ameze ati twe ntituri mumwakiraho yanasanze tugeze ahandi ati ntindubabwiye kumuzana aho akariwa kumujyana hari umudoga itera kuva gusohoka mu bitaro amuherekeza amujya kumwinjiza aho ngaho tugezeyo baravuze ati reka tumutere urushinge rugabanya uburibwe rero urushinge ngira ngo baruguteye uburibwe buragaragara baramuteye amara nk'iminota itanu atuje nyuma y'iminota itanu barwaye ubusa baravuga ati ntabwo bishoboka bongera abantu mu bundi kujya ku burundi mu mujyi ndagenda ubundi ari ukuba ndabuzana ariko nibuse cyane nuko icyo gihe nagize amahirwe navuga ko ari amahirwe hari hari abaganga ari uwo imitsi ari uwo amagufa ari uwo ari uwo imikaya ari uwo mu nda bose bateraniye icyarimwe dosiye ye hari n'abasipesiyalisite bane bari bavuye hanze aribo banabakurikiranaga bose bateranye n'abadogiteri cumi na babiri bafata dosiye banyohereza kumunyuza bamunyuza muri ekogarafi biranga barambwira ati munyuze muri radiyo ujyana muri radiyo ndamugara bati munyuze muri emarayi bamunyuza muri emarayi ibisubizo bose batangira kubyicaraho uko bangana ikintu cyari kigoye icyo gihe uwatekerezaga umuti wese wamufasha yarawandikaga yawandika nabaga ndabugurije wo kwiruka mu mujyi kuwushaka buri mwanya najyaga mu mujyi kuzana uwo muti buri mwanya najya kuzana uwo muti nagiye kubona ngo n'agakarito ka mbere kuzuye imiti nta n'umwe uramufasha babyigaho barabyiga dosiye barayiga mu gihe tukiri aho nagiye kubona ka kaguru guhera gaturitse ibintu by'ibihe birimo amazi mu gikoni ubushye iyo umuntu ahiye gaturika ibyo biheri kuva no kugera ku maguru hasi harimo amazi y'ubushye ndetse na hano mu mugongo gushya abadogiteri bahita bikanga bamaze kwikanga bava ku cyo bari barimo bajya kwiga bavoma ya mazi ya bwabushye bajya kwiga kuri ya mazi n'ikibiteye ndabyibuka barambwiye byari bimaze kuba nko mu masaha mbiri banyandikira umuti barambwira bati uyu muti ni uwuzana byibura arasinzira hagati y'amasaha arindwi nawe umaze kuva mu mutwe uragenda uruhuke ejo mu gitondo saa mbiri turongera dusubiye kuri ya dosiye ubu turaza kumenya icyerekezo umuti narawusanze ari umujyi wose ndawubura maze kuwubura umuganga umwe ukora muri farumasi aranyitegereza kandi ati wa mugabo ndabona wataye umutwe ngiye kukurangira ahantu uri bukuri uyu muti ariko sinzi ko bawuguha ni ahantu hamwe ugiye kujya fayisari niho baba bafite uyu muti bonyine niwaguha urabuhiriwe arirukanse nawe ndi kumwe n'umumotari arirukanka ibyo byose nuko nirukaga gutyo nari nibagiye ko nazanye n'imodoka iparitse kwa muganga narirukaga ngatega moto imodoka iparitse kwa muganga kubera iki kuta umutwe naza namureba uko ataka nibuka sinibukaga rwose ko n'imodoka iparitse kwa muganga umumotari turagenda tujya fayisari ariko tumanuka n'umumotari yarambwiye ati nkurikije uko uriya muganga akubwiye nanjye nuko nanjye nta farumasi ndi guciye turagenda tubaza twageze fayisari tutarabona pe tugeze fayisari ninjira kwa muri farumasi ya fayisari mpereza umuganga ndamubwira nti uyu muti murawufite akiwusoma ati urahari ndavuga nta mene ntiwumve ahita yibukira ati wowe unyatse uyu muti uhunduriye ikintu ibyangombwa byawe nkuramo irangamuntu ati sibyo nakubwiraga ati nagira ngo umenye ngo urinde giteye yewe ni rwose yewe ufite umurwayi aje kureba urumuri arongera areba bati kumbi ufite na orudinasi ya fayisari nako yaseyashika muri fayisari birashoboka se
kumva barangiye ubundi kwari bufite none wabona ukawo ramwe ati uyu muti urasubira CHK wabwire ko ubonye hano umudokteri wawanditse ni wowe wemerewe kuza kuwufata ndavuga niye birakomeye nino ubwo nta kindi ko yaba yatashye arambwira ati noneho niba yatashye ugasanga yatashye barafata umunasi bamuha ambulance araza nibwo tubumuha yicaye umwanya munini ndavuga ni mana niba ari koko uyu muti ugomba kumufasha ndakwinginze gira icyo mfasha narahindukiye rero umudamu ndavuga nti wa mudamu we ibaza umugabo wawe amaze iminsi itatu ataryama yirukanka ari wowe urwaye ashaka umuti akazagutekereza ko yageze ahantu ugasanga umuntu awe ufite akawumwe uwo muntu wazamufata ute abadamu rero bakunda kugira emosiyo cyane nawe yagize emosiyo iramufata maze kumufata ikintu yahise akora yubitse umutwe ku meza umwanya muto ahita afata telefone ahamagara umudogiteri Rwanda Faisal ati mfite ikibazo kandi nshaka kumfasha mfite umuntu hano ufite umurwayi umeze nabi cyane akeneye uyu muti umeze gutya na gutya niba umwasinye itegeko kuko ari abadogiteri bawujyana mfashe yaramubwiye ngo uwunyandikeho uwumuhe awujyane naragiye ubwo byari bimaze kuba mu masaha atatu hafi saa tatu kugira ngo amasaha yo gufunga agere nsanga umumotari wanzanye yantegereje abantu bakaza bakamutega akavuga ati ngiye mfite umuntu mbimbiye icyo gihe nabonye ukuboko kw'Imana narasohotse mu taximeni wari uparitse arambwira ati umuntu wagutegereje muravukana ntiwari n'umumotari atuza abantu amaze kwanga ati se uramuhemba angana iki uramwishyura angana iki umumotari yamusubije ngo icya mbere si uko anyishyura ugahita abaza ngo umuti urawubonye ndawubonye ati twibuke bari bose tugeze CHK abadogiteri abaganga nahasanze bahita bambaza ngo urawuzanye ndawuzanye nawe bibaza ukuntu umuzanye barabwira ati none muri dukurikije mvune wagize uruhuke ubagiye gusinzira amasaha hagati ya tandatu n'arindwi ugaruke saa mbiri za mu gitondo iryo joro ryambereye ribi kuko naratashye nkigera mu rugo nkimara kuryama rwose agatotsi katangiye kuza nibwo nahise numva telefone ye ari kurira kwa kundi baramuteye wamufashije iminota cumi n'itanu yonyine yongera kumpamagara arira cyane nibwo nagezeyo nahise nongera nditegura mu nsubira yo utaracya ngezeyo b'abadogiteri bose uko bari bamaze gufata umwanzuro bafata umwanzuro barambwira ngo nta vuriro na rimwe twongera kumwohereza fata umuntu wawe utahane mwavuze ko musenga imana nigira ikibakoreho ngo azakira ararira cyane aravuga ati muganga nta n'ubwo munyohereje hanze kuko mwoherezayo abandi byibura ugereho bananirwe mubiri bati hanze twoherezayo abantu twabonye indwara ariko turapima amagufa yawe tugasanga ni nk'ay'umwana twapima inyama tugasanga nta kibazo twapima imitsi tugasanga irakora neza turakoherezayo gukora iki aramufashe ndamucyumva ntahambira nyine nawe tugafatanya tugera mu rugo dutangira gusenga abantu bakaza gusenga abandi bakadusura abaje bose bagasenga bafatanya gusenga uvuze ati wavuga uti iki niki cyamufasha ubwo bya bindi nababwiye bitangira kuba ibisebe bikomeye cya gisebe cyo mu mugongo nacyo cyo gitangira gucukura umugongo gitangiye gucukura umugongo yaba ari umuti wari wambaye kwa muganga wo gusigaho nawe usigaga kigacukura
afashe umwanzuro wo kuzajya fata papier jenique neza n'agatambaro keza ngakuramo umwanda nahumutsa ariko ndavuga nti ntabwo tuzongera gusenga ngiye gusenga ufatanye n'abantu gusenga ariko ntabwo tuzongera gushyiraho kuko umuti iyo ngushyizeho harushaho gucukura umugongo reka nshimire iyo ngeze aha ndi gushima imana ariko nshimira n'abantu ngeze mu mwanya wo gushimira abantu kuko imana yo yarahabaye kandi n'ubundi izakomeza kuhaba ndashaka kugushimira mbere na mbere mpereye hano iwacu ndashima itorero ryacu rya Muhima ryarahabaye guhera ku muyobozi mukuru yaradusuye yewe na pasiteri yaradusuye ni gake cyane kugira ngo n'inshingano baba bafite umuntu abone umwanya iyo umuntu agusuye akaguhumuriza ugira izindi mbaraga ndashimira ibyiciro byose byadusuye icyiciro cya Dorcas ubwo cyari kikivuka ariko cyarihanganye kirahagera icyiciro cya BFM kiraza kiradusura icyiciro cya Jia cyaje ibintu bigeze aho bikomeye sinzabyibagirwa ariko baradusuye icyiciro cy'amakorali amakorali yaradusuye cyane cyane amakorali ya Mizero baraje umuryango w'Imana uza kudufata mu mugongo ariko by'umwihariko iyo bigeze kuba bibuzi bibakahoso baraje bakora igitaramo barasenga bazana n'ubufasha ku buryo bwose bufatika Imana igibaha umugisha iryo ni itorero rya Muhima nashimaga haza Club Sportif yatubaye hafi kuko iyo nyigezeho iyo nyitindaho kuko baza kudusura baraje kudusura barabyitegereza umwe muri bo aravuga ati Imana yaduhaye ubumenyi bw'imiti ndazana umuti kandi uramuvura Jackson arahari natambuka se umugabo yaraje ubwo burwayi bwe bwarafashe kugera twaricaraga akakubwira ati umuriro uraje uje kundwika ndumva umuriro ugurumana uzamutse muri kakaka uko umuriro wagurumanaga waramutwikaga koko umwuka ugahera agasa n'upfuye tukamuzanzamuza amata bagomba kumuzanzamuza icyushyu twagiye mu bagorozi tukababaza ati se dukoresha uwuhe muti yewe na sositene nari nkamushimira sositene ntago atagize azana buri muti wose tugashyiramo bikanga hari umushefu ukinde nawe yaje kudusura avuga ati ndagerageza nzana umuti hari icyo wambara byose tukagerageza ariko Jackson icyo nagiye kuvuga mushimira yaraje yitegereje uwo muriro avuga ati hari umuti nzi ushobora guhagarika uyu muriro yarawuzanye arawumusiga yawumusize rimwe gusa arambwira ati aho hantu nubwo wavuze ko icyo gisebe cyo mu mugongo utazongera gushyiraho umuti ampereza agati k'agafa arambwira ati gashyireho uyu muriro nuhagarara ni wo wateraga aho hantu gucukunyuka ntabwo hazongera ndashima Imana yuko yamukoresheje uko yabibwiye bigenda uko guhera icyo gihe icyo gisebe cyo mu mugongo cyahise gifata urukoko gifata urugo wa muriro ntiwongeye kugaruka ukundi asigara mu buribwe busanzwe tusigara turwana nabwo ariko kubw'amahirwe y'Imana ukagenda bugabanyuka kugeza na n'uyu munsi nibwo yatangiye kwiga kugenda nibwo twatangiye gushaka imbago buriya abantu babonye ari mu mbago bagira ngo nicyo gihe cyo kurwara ahubwo cyari igihe cyo gukira
kuri twe twabonaga ko ari igihe cyo gukira. Muri ubwo buryo rero mu by'ukuri niyo mpamvu nashimaga icyiciro cyo ku Muhima n'uburyo badufashije, ariko nongere nshime abantu baturutse mu yandi matorero. Ariyo mpamvu mubona abantu bari hano benshi baje badushagaye ngo dufatanye gushima Imana. Iyi korali yitwa Ubugingo Bushya yadusuye inshuro zirenga imwe, bakaza bagateranira mu rugo bagasenga, bakazana ubushobozi, ubufasha bafite tukabufatanya. Imana ibahe umugisha umurimo mukora, Uwiteka ajya abemerekana ababwiye ko nanjye tuzakujya kubufatanya. Korali bita Jubilee, uriya muryango wa Manase ni kenshi batashobora kurya ngo batambajije ngo yaraye ate yiriwe ate. Buri munsi twaravuganaga umunsi ku munsi babwira uko ameze. Imana ibahe umugisha. Abavandimwe mwese uko muteraniye aha, twafatanyije rwa rugamba. Imana ihabwe icyubahiro. Uyu munsi aratambuka, uyu munsi mubona ko yakenyeye bigakunda, uyu munsi bimeze neza. Imana ihabwe icyubahiro. Reka ngarukirizaho igisigaye mwapurezi wakomeza, kuko mu by'ukuri tugiye kuvuga ntabwo twabisoza. Icyo twibuka ko Imana yadukoreye bikomeye natwe tuyishimiye. Twavuga ibyo Imana ikora ntabwarangiza, ariko nk'uko umutware w'uyu muryango avuze ibyo babaye kumufasha we, nukuri Imana yarahabaye, kuko byari ibihe bikomeye kuva nanjye najya mfite ubwoba, ariko icyo gihe cyampabuye. Nabonye ububabare bukabije, umuntu akaba afite ingingo z'umubiri wakora ku rugingo rw'ukungo rumeze nk'uko umaze nk'imyaka nk'itanu muri frizeri, ukibaza ko umuntu afite ibice by'umubiri bitameze kimwe uvukana ugasoma yatwaye igihugu, ni akaguru gashyushye kameze nk'akanitanura. Yaravuga ati mururaje, twari twabaga turi kuri kenshi mururaje no gukoraho ntibikunde, nanjye ubwanjye gashya nkakora kuko ndabagutse bakarangize atari kukajya kumbona afata umuntu ngo afite umuriro oya, tibasimana ibintu binini bigihugu. Ariko dukomeza gusenga nkamugandira dusenga ko atagera gusenga gatunda gakemba none kuko barabiye noneho birazukira, ariko tukabikoza tumwe ntabwo bituma bigenze ibiti yayinyoye muganga yamurebye umuti bamuhaye ntabwo gusenga nta gitu tugasenga. Bukajya gucya mu gitondo nageze aho mbona kane urabona umugabo nk'uko ajya no mu kazi nkavuga ati reka nze mufashe ijoro murare iruhande nawe ugende uhegeke uryame gakeya. Hakaba n'isogora rimwe ryo kujya gusa amaso y'iribero, ukaba udashobora kubona isogora rimwe rimwe ryonyine ngo njye kubona amarangi gusa amaso nkamuga ni hambara umwirizi ni ihangane kumiriza kuko tumeze na Yesu n'uhumirize turimo gusinzira reka basi umubiri n'ibiki. Ni ukuri Imana yakoze ibikomeye muri uyu muryango, yagaragaye nk'Imana mu buryo bukomeye. Nanjye bikigufata nabanje kugira ngo n'ingaruka zo kubagwa, kuko nzi neza ko mu kubagwa hashobora kubamo ingaruka nyinshi. Nicyo nabyise nabaganiriye yanjye ngende njye kwa muganga duhamagara umuganga usobanure neza uko ikibazo kimeze, bambwiye ko muganga yabwiye ko nta kibazo ntabwo twavuga ngo umuti wamuvuye ngewe nkurikije uko nawe waraga, kuko nta mwuga batamuhaye kandi
ariko
bajya bibwira ko itorero ryacu tafite impano zirimo kandi harimo ibitangaza bikorwa n'Imana bitari abantu rero ntubona byayiberanye ugeza mu nzu y'Imana kuko Imana ni igisubizo cy'ibibazo dufite hagati aho rero iyo bavuga uburibwe ntabwo wowe ukumva kuko uyu mumama niwe muntu nanjye mu bintu nagiye mbona nabonye ko afite uburibwe koko uburibwe atari ibintu byo kuvuga ngo umuntu ngo bimeze gutya kuko nasanze bafite ibitambaro bitatu bashyira muri firigo byamara kubabwa bafungana gushyira igitambaro cyumaga mu minota itarenze itanu cyangwa itatu gutyo ariko Imana yari igaragaje itanga umuti itanga umurongo umuntu uvuga ko Imana itavuga sinzi uko navuga ariko Imana ibahari ikabikoresha abantu bayo mujye muzamura kumushimira iki ni igitangaza cya kane Imana yakoze impamvu najya nkunda kuvuga cyane keretse iyo ndi hanze ni mu nzu y'Imana igaceceka ikindi gituma nceceka ni uko njyewe impamvu nceceka ni ibintu bitatu cyangwa bigera kuri bine nimba Imana yarankijije umurage ni gute itakiza uyu muntu akaba kuko nafunze nicikagiye ngeze mu myaka umunani Imana iranyongorera iravuga ngo uzakira numva ntabwo mbyumvishe turi ku rusengero twaririmba indirimbo ya cumi na kabiri harimo igitero kiri hasi kivuga ngo niyo nagokora uri mu kugisaba ngeze mu kigi bw'irembo iwacu ntashye mvuye gusenga ariko nari ikintu kitavuga ndavuga igitangaza cya kabiri Imana yakoze ni uko namaze imyaka ine ntabyara Imana ni umwana nta mpfungiye icyo kintu igitangaza cya kabiri igitangaza cya gatatu Imana ni nziza ibintu byose abagizi ba nabi barahanjyanye ngo banyice munsi ya Farawo barahanjyeze ngiye kumva numva ijwi rirambwira ati humura bamaze kungeza aho banyice Imana ihagararaho umumotari kandi uko sinapfa icyo kintu gitangaza cyatangahe hanyuma igitangaza cya kane nuko twagiye gusura uno mubyeyi akaragu sportifu tugezeyo ariko tutaragerayo hari ijwi ryari ryambwiye twongeyo nshaka kubikwepa sinashaka kujyayo hanyuma numva ndi hari ahepfo numva ikintu kimfasha ko ati muhoshe tugende tujye gusura umubyeyi warwaye nari nabibonye ku rubuga rwacu nuko nanjye nongera kujyayo uhageze turicara turamusura hashize akanya numva ijwi rirambwira ngo subira mu rugo ndakwereka ibyo ukoresha hanyuma ugende uvururamo ubwo nageze mu rugo nca none ako bakaraza ndavuga nti ariko ibintu nabikoresha uyu muntu ntakire nuko ijwi rirongera rirambwira ngo mbese sinakubwiye ko nuko mbwira madamu ntiwaretse tukagira madamu arambwira ati tujyane nshaka ibiti hanyuma turagenda turasenga ndababwira ngo nimugoroba arasinzira amezi abiri amaze adasinzira n'ijoro ryose arasinzira yararyamye nimugoroba mu gitondo aje avuga ati yasinziriye ntajya agenda agakora ngo numve ko ari muzima icyo ni igitangaza cya kazi rero ureke twiringire Imana izatwara gusa ibindi byose twiringira tubishyire hasi ariko ijuru kandi nutabaza ijuru uzagutabara reka twebwe gutwara umwanya munini ahubwo ijuru ihabwa icyubahiro mu izina rya Yesu reka nsabe babandi twafatanyije ngo gutegura ya ndirimbo twese duhaguruke kugira ngo tuyiririmbe
kandi mutegura n'ituro ryo ategereje ryo gushima Imana. Alleluya. Imana ni nziza. Ibihe byose niyo kamere yayo. Mu gihe abandi bari kuza ntabwo nabura icyo mvuga. Odeta Imana yaramusubije. Uyu mwana namubereye marembo kumubera marembo mu bintu bitunguranye ariko Imana ikongera nk'umugisha nanjye mukirira nk'umugisha. Ikintu mpagurutse rero nshaka kuvuga mwabagabo mwe namwe bamama sinabona umugabo ukunda umugore we nk'uko nabonye kibonge kibonge ukunda umugore we kibonge kibonge uzabona Shine your light.
natekereza ubwo buribwe nami wanje vuga iki ninde watekereje yuko iriya ndwara yavaho nkaba muzima ariko dore ndiho abaganga bose bose baratsinzwe uhitamo kunyivuriruka we ajuti tarihebye twese twararinze mbe imbere iyo mu mitima twari twaracitse intege ibihamya dufite uyu munsi wa none birenze intege inzu zacu ni ukuri ajuti tarihebye twese twararinze mbe imbere iyo mu mitima twari twaracitse intege ibihamya dufite uyu munsi wa none birenze intege inzu zacu ni ukuri waratabaye mwami reka tubiririre agira ishimwe yadukoreye ibikomeye natwe turishimye igitabo cya Zaburi 126 numurongo wa gatatu Odeta panga kuzajyana korari iwabo ahavuka
dusa n'abishyize kera kubera amagahunda menshi odetaravuga ati munyihangane igisabwa cyose mukurare tujyane nzayitwara kugenda no kugata ashaka kabisa ngo tuzagiwa kare turabarika batandatu munsi yatujyanyeho rero ni nawo munsi mukerengeye ku byuma odete si ubwa mbere arwaye uwo munsi dushoje igitaramo yararwaye ararenga asa n'uwikubise hasi tuyoberwa ikintu kimufasha kuko natwe twari tuziranye cyane cyakora kigonga tumushimire amuba hafi kubera icyo gihe abantu bakomeza ni bunana imana yacu iraneza ntabwo nabona uko mbisobanura nyine kuko hari abazi kunoza imvugo ku ndetse ariko sinzibagirwa twagize iteraniro muri kaga hano ry'abayobozi n'abanyamuryango odeta azazana impano yakorana abayobozi karuvati eshanu zijya gusa na giri muri ambaraje ya kake batangiye kwitanga bikopesha ati impano yanjye nayizanye aduhereje gusanga twanditse amakaruvati birakomeza n'ibindi byinshi ntabwo ndondo ndabyibuka ko dukora tikiti ya kabiri amashati yose twambaye n'odeta we yadutanze kandi yari umukobwa ntazi icyo akora ntazi ntakorera ariko turusha ku gikambaro nyuma yabwo rero mu rugendo rutari ruto umwe mu bantu badacika intege mu kubana n'abantu iyo tuvuga tuvuga ikintu bitewe n'impamvu y'umuntu igihe yari arwaye byabaye ibintu biturenze tugira ngo ni uburwayi busanzwe tuhageze tubona mbere ku rwego rw'indengakamere ariko icyo dushimira imana ni iki ndashimira imana ko turi hano tutaka akanya hari isano kandi nabwo byari bishoboka usanga abantu biyanditse bakabagabanya twari gufata urwanira ko tuvuga kandi ari mu kirahure gucunga ariko duhagararanye nabo rero dufite imana igira neza dufite imana ikora dufite imana itanga ibisubizo bikaduha n'icyo kuvuga abantu benshi bajyaga gusengera umurwayi bakabona amagambo bavuga mwayanajyana mugatora musenga ndetse ndumva ntameze neza bwira uriya kubera bigasenga ko azakira ntapfu azabaho umuze navuga se ngo ari gutera igihugu bamwe ngo niko gushaka ngo ubizi nawe uko bizajya ariko dufite imana imva kandi agasubiza hari indirimbo nyinshi zacu akunda gukora maze izi ariko hari iyo twifuza kuririmba nka kora izakoresha ijambo rimwe turaririmba uri aha kuko hari n'abandi ubukwe bakaririmba bicaye aha uyu munsi rero reka abantu imwe kugira bagenzi banjye bageze kurara abayobozi iyo ndirimbo nk'uko ahora kuyisaba yarwaranye ibyiringiro iyo yatoraga agahenge yararuraga amarira menshi n'umuntu ariko ndasanga bari batanarwaye n'umuntu yarwaye ariko nawe nagiye ntabwo yisa yararembye tukabura icyo kuvuga uriya mudamu wavuye ntabwo uriya mubyeyi amabwiriza yo kwatumaza twese turaba turanaturanye ariko kugira ngo uzajye kurwaza umuntu utari kwa muganga ngo urwaze mu rubuga muri ari kumwe muramuri wambuze mu mureba dorokasi mureba ngo mwidodeje utuntu twambaye amafurari twambaye iki izo mpano zifitwe n'abantu bake agasiga urugo agasiga umuryango akajya kurara kuri uyu muntu iyo tugerageje tujya turwaza umuntu icyumweru igihe ari sashira cyangwa yabyara ariko bibaza ibyumweru biri mu rugo turabaza tutaracyarenga iyo umuntu afunzwe tugemura rimwe cyangwa ku munsi yafashe bamuma n'ubukagira ngo aragarutse baramumanuye tubikarangirira ari kuri ya muntu yahanganye n'uburwayi ariko dufite imana igatsinda itorero ryacu ni rya muhima buri wese afite umwihariko no kuba mwatanze akanya nk'itorero imana ishimwe inzego zitandukanye abantu b'imana batandukanye bagaragaje uruhare rwabo abandi babicamo n'imigani yindi ntavuga ariko icyo twabonye nuko twabonye imana n'abantu b'imana simbatongera bimwe kimwe cyo muzakunda imana kabiri mutitaye ku bizi mutitaye ku gusobanukirwa n'ubundi buhanga abantu bajya bitwaza uzakunda itorero ryanyu ni umuryango urenze kavukire icyo twita amaraso ahubwo icyagambo dusobanukirwe isano dufitanye
Nama ya ndirimbo Ushimire Imana kugira neza kwawe. Bye.